Nkwifurije gukomeza kugira ibihe byiza cyane. Uyu munsi tugiye gukomeza video twatangiye igaragaza n'imikurire, imikurire y'umwana nyuma yamaze kuvuka, imikurire nyerekeza bitsina cyangwa se imyitwarire nyerekeza bitsina y'umwana nyuma yamaze kuvuka kugeza igihe azakurira. Twari twambonye kuva akivuka kugeza ku myaka itatu. Hari ibintu bitandukanye twabonye, ushaka kongera kubireba wakongera ugasubira muri iyi video noneho ukabireba. Uyu munsi tugiye kugaruka rero kuri wa mwana kuva ku myaka itatu kugeza noneho ku myaka itanu. Ku myaka itatu abana benshi baba bazi niba ari abahungu cyangwa se niba ari abakobwa. Twe twabonye ko kuri y'amezi makeya cyane umunani n'icyenda bitewe niba ari umuhungu cyangwa umukobwa atangira kuvumbura igitsina cye ko gihari, ariko ntabwo bazi ngo ni umuhungu cyangwa ni umukobwa. Ku myaka itatu abana benshi baba bazi ngo njyewe ndi umukobwa, njyewe ntabwo ndi umuhungu. Uyu mwana akunda kwambara ubusa, akunda kwambara ubusa. Ntugakubitira umwana kwambara ubusa kuri iyi myaka itatu kubera yuko ni ibintu bisanzwe cyane. Gusa mu bugwaneza ugomba guhora umwigisha yuko umuntu yambara imyenda ko kwikuramo mu bantu bazajya bamuseka, ukabikorana ubugwaneza ukakomeza kumwigisha kwambara. Ni byiza rero kubimutoza buhoro buhoro kandi ukoresheje ubugwaneza. Umwana yiyumvamo ko ibintu ari ibye. Twe twabonye ko abitangira muri ya myaka ibiri, kwiyumvamo ko ibintu ari ibye, ko adashaka kubitanga, ko adashaka kubiha abandi. Wibimukubitira ngo natange ku ngufu ni igihe aba agezemo, ahubwo noneho umenye kumutoza gusangira n'abandi buhoro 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 buhoro. Umwana yiyumvamo icyizere aho kugira ngo abe yakwiyumvamo amakosa hamwe n'isoni, ahubwo aba yifitemo icyizere gikomeye cyane. Ibintu byo kwiyumva afite isoni, byo kumva afite amakosa biba bitaraza. Aba bana b'imyaka itatu baba bazi gutandukanya abagabo n'abagore babonye kuri televiziyo, akareba televiziyo akavuga turiya muntu ujemo ni umugore, uriya ujemo ni umugabo, akamenya yuko abagore ari abagabo cyangwa se abagore ku ifoto mu mafoto, akamenya ko iki gipupe ari ikigore cyangwa ikindi ari ikigabo. Kandi bakaba bazi kubwira abantu bakuru bati njyewe ndi umuhungu, njyewe ndi umukobwa. Nguwo rero umwana w'imyaka itatu. Muri iki gihe abana batangira gukina imikino ya yindi twese twaciyemo tukiri abana batoya, nka ndakwereka akanjye nawe nunyereka kawe. Ubwo ngubwo baba batangiye kuvuga agapipi, baba batangiye kuvuga igitsina cyabo, ugasanga barashaka kwerekana hagati yabo njyewe ndakwereka nawe nunyereka. Ugasanga rero abana bahuje igitsina cyangwa se batagihuje, umwe arereka mugenzi we. Nubabona bari kwerekana ntuzabakubite, cyangwa se ngo nubabona bari kwerekana ngo uzahita uvuga ngo ye ngo aba bana ibintu babikuye he, ngo ushake kumva yuko bari kwiga ingeso mbi. Ni imyaka baba bagezemo, ni imyaka baba bagezemo, ibyo ngibyo nta kibazo biba bitwaye. Bakina rero imikino itandukanye, twakundaga kuvuga ngo ni iby'abana. Ugasanga barakina umwe aba umuganga cyangwa se umwe aba papa, undi akaba mama. Ibyo ngibyo ni ibisanzwe. Aha ngaha rero abana ntabwo baba bagamije ubusambanyi, nta n'ibyo baba batekereza, ahubwo baba babikora kubera amatsiko runaka bafite. Gusa hari abadakina iyo mikino, nabyo ni ibintu bibaho kandi ni ibisanzwe. Ariko kandi nubona barimo kuyikina, ntuzagire ubwoba ngo utangire kuvuga ngo aba bana ngo bagiye kwishora mu bintu by'ubusambanyi. Bamwe mu bana rero bari hagati y'imyaka itatu kugera ku myaka itanu ni abana bakunda kwikorakora igitsina mbere yo gusinzira, cyangwa se nanone bakikuba ku ntebe, cyangwa se ugasanga arimo kikuba ku musego ukuntu. Nubona uyu mwana wawe rero yikorakora ku myanya myibarukiro mbere yuko asinzira, ntuzavuge uti uyu mwana hari umuntu wamusambanyije, cyangwa se ngo utangire kuvuga ngo uyu mwana ibi bintu ari kubyigira hehe. Uzamenye yuko ari ibijyanye n'imyaka ye. Iyo umwana uri muri iki kigero akorakora imyanya ndangagitsina mu bantu, ibyo ngibyo ugomba kubimwibutsa buhoro buhoro n'ubugwaneza bwinshi. Kutabikora mu bantu kubera yuko baguseka, kubera ko ari ibintu by'ibanga, ukabimwigisha gutyo buhoro buhoro, ariko ntumujye kumukubita cyangwa se kumva yuko yakoze ibintu bitabaho. Kuri iyi myaka rero, imyaka itatu kugeza ku myaka itanu, abana bamwe batangira kubaza ibi bibazo ngo naturutse hehe, naturutse hehe, cyangwa se abana bava hehe. Ibyo ni ibibazo abana batangira kwibaza hagati y'imyaka itatu n'imyaka itanu. Abandi batangira kugira amatsiko iyo babonye umugore atwite, bagatangira kwibaza ikintu kiri mu nda y'uwo mugore utwite, bagatangira kwibaza ahantu bavuye. Uyu mwana nujya kumusubiza ntuzamubwire ngo basatuye inda avamo, ntuzavuge ngo yavuye mu kanwa, ntuzavuge ngo iki. Ntabwo umwana uba ugomba kumubeshya, ahubwo iyo umwana atangiye kugira amatsiko yo kukubaza ngo naturutse he, abana bava he, utangira kumuha ibisobanuro bihuje n'imyaka ye. Ukamusobanurira ko ari ibintu adashobora guhita yumva, ariko kuzagenda ubimusobanurira buhoro buhoro. Urugero niba umwana akubajije ati
umwana aturuka hehe kandi agifite hagati y'imyaka 3 n'5, ushobora kumubwira uti papa aba afite urubuto, hanyuma urubuto rwe akarushyira muri mama, hanyuma imbuto zigahura zigakora akana kagakurira imbere mu nda, noneho rero kakazavuka. Noneho agatangira kukubaza utubazo twinshi tw'amatsiko, ukamubwira uti nzagenda mbigusobanurira uko ugenda ukura buhoro buhoro, kubera ko ubungubu ntabwo wabyumva. Kuri iyi myaka rero hagati y'3 n'5, ntabwo ari ngombwa ko umwana umubwira ngo umugabo n'umugore bakora imibonano mpuzabitsina, ahubwo umwereka yuko hari imbuto papa bafite zibura n'imbuto za mama, noneho bigakora urubuto rumwe rukura rukavamo umwana kandi ruri imbere mu nda, ukaba wamugereranyiriza wenda nk'uko igishyimbo gikura kikazera ibindi bishyimbo, cyangwa se ukamugereranyiriza ibindi bintu biri hafi aho ngaho ashobora kubona ukurikije aho mutuye. Niba se mufite amatungo mu rugo, ukaba wamugereranyiriza ukurikije ayo matungo, niba hari byigeze kubwegeka ibintu nk'ibyo ngibyo, ukaba wamusobanurira ukurikije ibintu ashobora kumva, ariko ukamubwira ko uzakomeza kugenda umusobanurira. Iyo umubwiye ko uzakomeza kugenda umusobanurira uko akora, bituma azongera akagaruka kukubaza kurusha kumuha igisubizo gisa naho kiri finali. Iyo umuhaye igisubizo nyacyo, umubwira uti umwana baramuruka, umwana ava mu mukondo, umwana ava hehe, icyo gihe nyine igisubizo uba warakimuhaye, nanamenya yuko wamubeshye ntabwo azagaruka kukubwira ngo warambeshye, azamenya ko wamubeshye nyine ntabindi azagaruka kukubaza. Ariko iyo wamuhaye igisubizo gitoya kigereranyije kingana n'imyaka ye, ukamubwira uti nzakomeza kugenda ngusobanurira, abazongera akagaruka kongera akagusobanuza, kandi nibyo ukeneye nk'umubyeyi, ukeneye ko umwana wawe akura mufitanye iyo relationship yuko abasha kukubaza ibintu bijyanye n'ubuzima nyerekezabitsina adafite isoni, kandi azi neza ko ari wowe umuha ibisubizo by'ukuri, kutajya umubeshya na rimwe. Ariko numubeshya, ubwo nyine cya gihe cya ya myaka ikomeye cy'ubugimbi n'ubwangavu azakigeramo atakibasha kukubwira ngo bimeze gutya. Nguyu rero umwana w'imyaka 3 kugeza kuri 5, ikikomeye cyane tubonye kiranga iyi myaka ni uko akunda kwambara ubusa, bityo ukaba utagomba kubimukubitira, ahubwo ugomba kumwigisha kwambara n'ubugwaneza, kumwereka ko umuntu yambara ngo abantu batamuseka, cyane cyane kwambara ubusa mu bantu ko bitabaho. Twabonye ko ari wa mwana ushobora kwishimashima imyanya myibarukiro mbere yo gusinzira, ntabwo ari bose babikora, ariko harimo ababikora. Mu gihe umwana wawe abikora, ntuzahangayike cyane ngo uvuge ngo wasanga hari umuntu wamufashe ku ngufu utuma yikora kora imyanya myibarukiro ye, nicyo gihe agezemo. Twabonye ko uyu mwana azi ko ari umuhungu, kandi akaba azi ko ari umukobwa niba ari umukobwa, kandi ko ashobora gutandukanya abantu abona muri televiziyo akavuga ngo bariya bajemo ni abagore bariya ni abagabo. Ndagushimiye cyane rero, nkwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza cyane, kugira ngo sharinge iyi video n'abandi bagore bafite abana, kugira ngo bagende bamenye iyi mikurire y'abana itandukanye, ndetse n'ibintu bibaranga nyerekeza bitsina mu buzima bwabo bw'imikurire yabo. Hanyuma iyindi video nayo izaza ubutaha. Ukomeze kugira ibihe byiza cyane, kandi Imana iguhe umugisha.